Iby'amasengesho uze kugabanyamo gakeya, umubaze ayo mabanga yo guhinduramo amabuye imigati n'ayo guhinduramo amazi divayi. Aho uraba ukoze akantu kabisa. Alo, ni Kinyoteri muvugana? None se pasiteri, ntabwo Yesu yigeze akubwira ibanga yakoresheje ahinduramo amabuye imigati ngo umbwire nanjye nihindurire amabuye mfite mu rugo? Ntabyo yakubwiye? Eee, none ubwo nta kuntu wamuhamagara se ukamubaza, ukaza kumbwira nanjye amabuye mfite mu rugo ngahinduramo imigati ra? Mfite amabuye meza anyorosheje, ukuntu umuntu ahinduyemo imigati byari fresh kabisa. Urebe ukuntu waza kumumbariza nimugoroba uze kunsubiza. Eee, ugerageze rwose pe, ugerageze turebe ko ari amabuye umuntu yahinduramo imigati kabisa. None se pasiteri, hari icyo nari nibagiwe? Niba atarakubwiye ibanga ryo guhinduramo amabuye imigati, ntabwo yigeze akubwira icyo gufata amazi ugahinduramo divayi ra? None se ubwo muganira ibiki niba utajya umubaza ayo mabanga, ahubwo ukaza usakuza gusanga amasengesho amasengesho? Wowe gerageza umubaze iryo banga wumve niba byaza kujya, wenda umuntu akajya afata amazi agahinduramo divayi, kuko divayi erega iri no mu kintu gihenze mu Rwanda. Eee, cyangwa se umuntu agahinduramo n'amafi muri ayo mabuye, nta kibazo cyaba gihari. Wowe umubaze iby'amasengesho uze kugabanyamo gakeya, umubaze ayo mabanga yo guhinduramo amabuye imigati n'ayo guhinduramo amazi divayi. Aho uraba ukoze akantu kabisa. Sawa, ndabahamagara ye, ndabahamagara. Alo ye, ni kuri RIB. Nari mfite akabazo. Ni Kinyoteri. Ko hari umukobwa nateye inda none akaba ashaka kuza kundega aho ngaho, nta kuntu mwabigenza ko ariwe mufunga ko ariwe washutse ra? Niwe washutse kuko n'ubundi iyo nda nayimutereye mu rugo yaje, kandi nawe namubwiye ngo agume iwawe ariyo nyimuterera arabyanga. Ntabwo byakunda. Aho namwe muraturenganya pe. Sawa, nta kundi kanoroke ntabwo mwasanga mu rugo. Oya, ntabwo mwahasanga kanigendere. Oya, nta ribi ni mu nkange mwasanga mu rugo, ariko ntabwo mwahasanga. Sawa sawa. Alo, ni kuri polisi? None se koma ko ari perime natoraguye, nta kuntu naza nkabagereka icyatanu mukayinyandikaho ra? Ntabwo byakunda. Eee, nari ngize ngo byakunda kuko nari nayitoraguye kandi yari ikiri shyashya. Eee, nyishyire nyirayo. Eee, ubwo ndahombye nyine nta kundi.